umugabano wo kubaba ujye umubaha umugandu ukira umube hafi cyane niwe mutware wawe Uwiteka Imana iri kumwe natwe nimuhumure urubuga rwiza n'ijuru ritoya Ukwiye gushimwa Yesu ukwiriye kubahwa Ukwiye gushimwa mwami ukwiriye kubahwa Nicyo uragikoze Yesu ukwiriye kubahwa Uciye agasuzuguro ka Satani ukwiriye kubahwa Imanuro TV Umuryango rakwishimiye mukundwa nzura baruta naho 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 ubashwa nuko nzura naho Imanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe Thank you.
I
Thank you.
Ijuru ritoya rarubembere usenge
ashumuke teka Kristo ni we rufatiro awakoreye imana bakorwe n'isoni Uwiteka Imana iri kumwe natwe nimuhumure urugo rwiza rw'ijuru Bizakubera impamba y'urugendo
arinda usaza mu bantu bakwitirware ujye ukunda abantu ucishe bugufi cyane ukunde kwiga cyane ubwenge nibwo butunzi kubaho uteka mama wanjye nibwo bwenge kuva mu byaha niko kujijuka kujijuka akabando kimisi gacibwa kare mwana wanje kakabikwa kure jya wumvira inama nkugira dore umaze kuba umwangavu imyaka ugeze biragoye ujye wirinda cyane irari ritakubuza amahirwe kubaho uteka mwana wanje niko bwenge niko kujijuka kubaho uteka mwana wanjye niko bwenge kuva mu byaha niko kujijuka maze guca kenge mwana wanjye ukomeza ubutwari ukunde gukora cyane ejo hawe hazabe heza ujye wirinda cyane ibigare by'abana b'ibirara uzirikane icyakujyanye uharanire ishema ry'umuryango kubaho uteka mwana wanjye niko bwenge kuva mu byaha niko kujijuka kubaho wanje niko bwenge kuva mu byaha niko kujijuka kubaho uteka mwana wanje niko bwenge kuva mu byaha niko kujijuka kenge mwana wanjye ukomeza ubutwari
ukunde gukora cyane ejo hawe hazabe heza ujye wirinda cyane ibigare by'abana bibirara uzirikane cyakujyanye uharanire ishema ry'umuryango kubaho uteka mwana wanjye niko bwenge kuva mu byaha niko kujijuka kubaho uteka mwana wanjye niko bwenge kuva mu byaha niko kujijuka wanje niko bwenge kuva mu byaha niko kujijuka Thank you.
Thank you.
Thank you.
Kwetu
turishimye
Ukwiye gushimwa Yesu ukwiriye kubahwa Ukwiye gushimwa mwami ukwiriye kubahwa Nicyo uragikoze Yesu we ukwiriye kubahwa Uciye agasuzuguro ka Satani ukwiriye kubahwa Ukwiye gushimwa Yesu ukwiriye
agasuzuguro ka Satani ukwiriye kubahwa aho wankuye ni habi aho njyana ni heza iki nacyo ni igitego utsinze Satani mwami wanjye nibakundekere aho wankuye ni habi aho njyana ni heza iki nacyo ni igitego utsinze Satani mwami wanjye nibakundekere ukwiye gushima Yesu ukwiriye kubahwa ukwiye gushima mwami ukwiriye kubahwa nicyo uragikoze Yesu ukwiriye kubahwa uciye agasuzuguro ka Satani ukwiriye kubahwa Dushima umwami ukunzi wanjye wino dushime Yesu ukunzi wanjye yadukoreye ibikomeye abantu batatwifurizagayo bamwe baduhaga iminsi ngo ntituzamarana kabiri Yesu azarinda garuka tukikundanira iki nacyo ni igitego Yesu utsinze Satani ukwiye gushima Yesu ukwiriye kubahwa ukwiye gushima mwami ukwiriye kubahwa uragikoze Yesu ukwiriye kubahwa uciye agasuzuguro ka Satani ukwiriye kubahwa Imana iduhaye
kurusha gusenga ehe nzura ruta ukore kose barusha kuberwa kunzwe nzura ruta wabye yarumvisha nokore kose komera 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 naho naho nzura ruta indoro yawe nokuri naho ndoro patereka maso Nzura waruta Anyina tata wa manito nzura wa higa Mkundwa we Nzura waruta Ihorere mama ni wawe wakunzwe Icharo tutuze Nzura waruta Muryango urakwishimiye mukundwa Nzura waruta Naho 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 Ubasha uko Nzura waruta Naho Sawa Barusha kuberwa Nzura kuri kose Barusha kutereka maso mukundwa nzura aho we kurebe aho nzura waruta naho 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 sarajindikamwe nimuhaguruke mwihera maso no kuri imana munyaganyage dore birori byiza abana b'imana imana yabaza cyane yabasize igikundiro nuko nuko rata nuko nzura waruta Babyeyi munyeganyega mushimira Imana itanze ibirori byiza naho rata Dore igitaramo dore igitaramo dore igitaramo Yego Sawa Shitse umutima mundu bupfe nibugipfuye Imana wasenze gusenga kwawe kubera rumbije Bukwe burabaye kumanwa yihanze Umutima mundu bukwe nibugipfuye Imana wasanze gusenga kwawe kwarumvishwe Imana muyiga imundu satana aramwaye Umutima mundu bukwe nibugipfuye Imana wasanze gusenga kwawe kwarumvishwe Tuyikomere mu mashi tunyeganyege Dushimire Imana kuko irabikoze Imana wasanze gusenga kwawe kwarumvishwe Imanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe.